Mwanje kwirirwa nshuti bakunzi Bumavu TV online. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezwaho nanjye Nsengimana Theoneste. Ibaruwa yashyizweho umukono na Barafinda Sekibo Fred Perezida w'Ishyaka Nyarwanda riharanira ubumwe bw'Abanyarwanda muri demokarasi yihuse ritavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers RUDA byandikiye Perezida w'Ishami ry'Umuryango w'Abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu Ambassador Elizabeth Teach Fisberger United UN Human Rights rimusaba kurenganurwa. Muri ibaruwa Perezida w'Ishyaka RUDA Barafinda asaba uyu muyobozi ko akarengane kari gukorerwa Abanyarwanda muri sanje kahagariko. Ati je Perezida Barafinda Sekibo Fred uyoboye ishyaka RUDA ryo mu gihugu cy'u Rwanda rikorera mu mujyi wa Kigali hamwe n'abarwanashyaka b'ishyaka RUDA tubandikiye kugira ngo tubabwire akarengane gatandukanye Abanyarwanda bari gukorerwa kugira ngo ako karengane gahagarikwe kandi n'abarenganyijwe bose barenganurwe kuko biri mu nshingano zanyu no mu bushobozi bwanyu. Ishyaka RUDA rivuga ko akarengane kibasiye cyane abatavuga rumwe n'ubutegetsi Leta ya Kigali bo mu mashyaka atandukanye bazira ibitekerezo byabo byiza byubaka igihugu cy'u Rwanda hamwe n'abakene n'abandi banyarwanda batandukanye bazira ibitekerezo byabo byiza baba bavuga kugira ngo ibibazo biri mu Rwanda bikosoke umunyarwanda wese agire demokarasi n'ubwisanzure mu bimukorerwa byose. Aka karengane ishyaka RUDA risaba Perezida w'Ishami ry'Umuryango w'Abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu Ambassador Elizabeth Teach Fisberger United Human Rights ko kahagarara kagaragajwe mu ngingo eshanu zikuri. Ya mbere ishyaka RUDA igaruka ku byo Perezida waryo Barafinda Sekibo Fred yakorewe ubwo yajyanwaga Indera mu bitaro byita ku bafite indwara zo mu mutwe Karayesi Indera umuryango we utabizi nyuma yo kwitaba urwego rw'igihugu rushinzwe kugenza ibyaha mu Rwanda RIB ibyo yakomeje kwita ko ari hohoterwa yakorewe akavuga ko ntacyo yavurwaga kuko ngo kuva mu bwana bwe ntacyo arwaye ariko ateye akavuga ko Indera abaganga ngo bategetswe kujya bamutera inshinge z'uburozi amezi arindwi bavuga ko ngo bashaka kumukuramo politike nziza akavuga ko yakorewe iyicarubozo rikabije. Agaruka kandi ku buryo ngo babonye avuye Indera batabashije kwangiza ubwonko bwe ngo politike nziza imuvemo bakangiza uburenganzira bwe bamusebya babwira abanyamakuru ko afite uburwayi bwo mu mutwe budakira kandi ngo bakabwira abanyamakuru ko ntawemerewe kongera kuvugana nawe. Kuri ibi ishyaka RUDA rivuga ko ibyavuzwe na RIB ibwira abanyamakuru yakoresheje iterabwoba ibwira abanyamakuru ko uzongera kuvugana nawe ashobora kwisanga ari gukurikiranwa n'amategeko. Ishyaka RUDA kuri ingingo rigasaba Perezida w'Ishami ry'Umuryango w'Abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu Ambassador Elizabeth Teach Fisberger gusaba Leta y'u Rwanda gufata abategetsi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kimwe n'abaganga bose bafatanyije mu gukorera Barafinda iyicarubozo bagashyikirizwa ubutabera. Risaba kandi ko Barafinda yasubizwa uburenganzira bwe bwose yambuwe bwo gutangaza ibitekerezo bye bya politiki nziza akanongera kuganira n'abanyamakuru bose mu bwisanzure. Mu ngingo ya kabiri ishyaka RUDA rigaragaza akarengane gakorerwa abaturage bo mu mujyi wa Kigali bambuwe uburenganzira ku mitungo yabo irimo nk'ubutaka n'amazu ubu bakaba bameze nk'impunzi mu gihugu cyabo. Rigasaba ko abaturage basubizwa ibyabo kuko ngo biri gukorwa mu nyungu za politiki y'ishyaka riri ku butegetsi. Mu ngingo ya gatatu ishyaka RUDA risaba Perezida w'Ishami ry'Umuryango w'Abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu Ambassador Elizabeth gusaba Leta y'u Rwanda guhagarika ibikorwa byo gutoteza abanyapolitiki bo mu mashyaka atavuga rumwe n'ishyaka riri ku butegetsi FPR bakabasubiza uburenganzira bwabo bemererwa n'itegeko nshinga bwo gutanga ibitekerezo byabo byiza bya politiki byubaka igihugu n'ubumwe mu Banyarwanda. Rikavuga ko igihugu cyubakwa n'ibitekerezo by'abanyapolitiki bo mu mashyaka atandukanye kitubakwa n'ishyaka riri ku butegetsi gusa. Mu ngingo ya kane ishyaka RUDA risaba ko uyu muryango yandikiye usaba Leta y'u Rwanda guhagarika abicanyi bose bica abatavuga rumwe n'ubutegetsi rigatanga urugero rw'abishwe bazira ko bafite ibitekerezo byiza bya politiki ihuza Abanyarwanda bose nta vangura. Aha ishyaka RUDA rivugamo umuhanzi Kizito Mihigo uyu nguyu ubushinjacyaha bukaba bwarakoze iperereza ndetse n'ubugenzuzi bukavuga ko yapfuye yiyahuye. RUDA ivuga kandi abarwanashyaka bane bishyaka FD Inkingi n'abandi bane baryo baburiwe irengero. Rigasaba ko abo bicanyi Leta y'u Rwanda ibagaragaza bagakurikiranwa n'ubutabera. Ingingo ya gatanu ari nayo ya nyuma ishyaka RUDA ryakubiyemo ibyo ryifuza ko Perezida w'Ishami ry'Umuryango w'Abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu Ambassador Elizabeth Teach Fisberger
kangurambaga asaba leta y'u Rwanda guhagarika rigaragazamo ko abanyarwanda badakwiye kwishyuzwa umutekano buri kwezi. Ishaka Rudariti: turongera gusaba preza w'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu Ambassador Elizabeth Fisberger ko abwira leta ya Kigali ihe umutekano abanyarwanda, kuko abanyarwanda nta mutekano bafite. Kugira ngo abanyarwanda babone umutekano bagomba kwishyura leta ya Kigali amafaranga buri kwezi. Ibyo ntibikwiye mu gihugu bizwi ko gifite amahoro. Ku murongo wa telefone, umuvugizi w'ishyaka Ruda Murindwa Olivier umubavu wamubajije niba bizeye ko ibyo basabye preza w'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu Ambassador Elizabeth Teach Fisberger bizeye ko bizashyirwa mu bikorwa. Avuga ko babyizeye ijana ku ijana ngo kuko ari byo ashinzwe. Umubavu wamubajije kandi niba iyi baruwa yaba yarashyitse kuri perezida w'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Avuga ko bamaze kuyohereza ndetse babonye ko yagiye ndetse bizeye ko yageze kuwo bayandikiye. Mutubwire niki cyatumye mumwandikira? Ni impamvu nyinshi urebye muri iyo baruwa irimo. Ni impamvu urebye n'iyindi cyane zatuma twandika, ariko twibanze byibuze kuri eshanu zibanze zirebana n'ubuzima abanyarwanda babayemo bugaragara nk'akarengane kadasanzwe cyangwa se n'ihohoterwa ridasanzwe. Bandika tubasaba ko umuryango w'abibumbye ufite uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu nshingano zawo batabara abanyarwanda cyangwa se barenganura abarimo kurengana. Kuki mwahisemo kwandikira uyu mudamu cyangwa se iri shami ry'umuryango w'abibumbye? Nta rundi rwego mubona rwashobora kugira icyo rubikoraho? Okay, urwego tubona rufite icyo rwagiye icyo rubikoraho ni umuryango w'abibumbye. Sinzi ubwo wenda urwego warumbajije rwari rwo aho rwaba rubereye, cyangwa se wenda ugereranyije n'inzego ugiye z'ubushobozi bwazo wenda bakaba bansobanuriye neza nkabasha ntabwo mvuze wenda rushobora kuba n'urwo mu Rwanda cyangwa no hanze, ariko nyine mbajije impamvu mwahisemo ruriya nyirizina. Urakoze cyane. Hano mu Rwanda akarengane tugakorerwa cyangwa se twagakoresha karuda na n'ishyaka riri ku butegetsi cyangwa se rifite rikoresha izo nzego zose za hano mu gihugu, yaba inkiko cyangwa se izo mu ngeri zitandukanye. Ntabwo rero twari kujya gutabaza uturenganya, ntabwo twari kuregera uwo turega. Niyo mpamvu twitabaje urwego rukuriye izindi zose ku rwego mpuzamahanga ngo rurenganure abanyarwanda, kuko usomye izo ngingo zose uko ari eshanu. Sinzi nimba wenda ufite umwanya tukazinyuramo. Ngira ngo uhere ku ya mbere barafinda muvugamo ibyo Barafinda yakorewe ajyanwa inde, uburyo guhera ajya kuri ribu agahita ajyanwa indera mukongera mukagaruka ku buryo yabujijwe cyangwa se abanyamakuru babujijwe kuba bakongera kumuvugisha. Ngira ngo mu ngingo ya mbere muri makeya nicyo kirimo. Nicyo twagerageje gusobanurira uru rwego mpuzamahanga rushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ruyobowe na perezida warwo akaba ari Ambasaderi Elizabeth Fisberger. Mubwira ko agomba ko mu nshingano zabo bakwiye kurenganura abanyarwanda, kuko abanyarwanda bararengana cyane. Iyo mpamvu ya mbere niyo twasobanuyeho cyane, turangije tunasaba ko bagomba gutegeka leta y'u Rwanda kuko biri mu nshingano zabo, bagakurikirana inzego nkuru z'ubugenzacyaha ribu hamwe n'abaganga bakoranye mu kwangiza ubuzima bwa perezida nyakubahwa Barafinda Sekou Fred hamwe n'abaganga bakoranye mu bitaro bya Caraes Ndera, kuko byaba bikoze ku kagambane kandi barangije nyina, nyuma bakongera kwangiza uburenganzira bwe mu itangazamakuru. Noneho banabishyira mu ruhame bagaragaza ko rwose ibyo bakozeho nta pfunwe bibateye, ahubwo nubwo batabigezeho nk'uko bifuzaga ngo kumuhanaguramo politiki ye nziza, ahubwo noneho bamwita umusazi mu banyarwanda bose, bavuga ko ari umurwayi wo mu mutwe ufite uburwayi budakira. Ibyo byose n'akarengane, niyo mpamvu twahise twitabaza uru rwego rushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ku rwego rw'isi ngo rukurikirane, rutegeke leta y'u Rwanda ikurikirane aba bategetsi bo muri RIB n'aba baganga bakarayise ngera bashyikirizwa ubutabera. Ngira ngo mu cya kabiri muvugamo abaturage ngo batuye mu mujyi wa Kigali bambuwe uburenganzira ku mitungo yabo, ni abahe muvuga? Ni
na urakoze cyane bwana munyamakuru abaturage tuvuga muri iretre na bari gusenyerwa n'abari ku rutonde rwo gusenyerwa n'abasenyewe kandi ni muri rusange bose twabakomojeho kuko akana karengane kwihekane birababaje kuba umuntu yarasinze yaratuye ugasanga yambuwe ubutaka bwe yambuwe imitungo ye agiye kuba inzererezi mu Rwanda gihindutse impunzi kandi ari umunyarwanda ufite wari ufite igituma yitwa umunyarwanda tayari umwambuye umunyarwanda kuko iyo ubundi kwitwa umunyarwanda nuko hari u Rwanda ni ubutaka u Rwanda ntabwo ari ikirere u Rwanda ntabwo ari agaci kwitwa umunyarwanda nuko uba ufite igihagazeho kuko uri umunyarwanda ikiranga umunyarwanda nuko nk'ibintu agomba kuba afite identifikasiyo ko ari umunyarwanda bimugomba kumugaragaza ko ari umunyarwanda icya mbere ni ubutaka icya kabiri nahaba bikagaragaza ko uko atuye nimba rero yahindutse impunzi impunzi buriya nta zina ziba zigifite kandi noneho izo ni n'impunzi zitazwi abanyarwanda ntabwo hasi zizi ngo zifashe na leta ubwazo yazisenyeye ntabwo zizi ntabwo zitazwi zifashe niyo mpamvu twatabaje dutabariza aba bantu bari kurengana basenyerwa mu buryo bw'amayobera kandi mu buryo buri politiki bw'itekinika babeca ngo ni amanegeka kandi bahabimureho bajyana heza ugasanga ahubwo babangirije imibereho yabo aba bakobwa bagiye kuba indaya kubera ubuzima bubi aba bakobwa bagiye kubazamaye iwabo ababyeyi biriwe bagenda bazerera babuze aho berekeza ibyo ni byo mpamvu twatabaje ngo abanyarwanda batabarwe abantu basenya muri ubu buryo abantu bahohotewe muri aka karengane kameze uko nguko barenganurwe abantu abasenyewe babasubize babarenganure abatarasenyerwa bihagarikwe ku buryo bongera kubona ubutabera bukwiye bongera gusubirana agaciro kabo mu gihugu cyabo kuko ibi ni icyo rubozo ni akarengane kadasanzwe ndetse namwe mu bavu mwaragiye mukora ibiganiro mubona ko rwose biri muteye agahinda babaje by'aba bantu bagiye bahohoterwa ku rwego rukaze kandi bikagaragara ko banatabaza nta n'umutabazi bafite kuko bazikorerwa muri gahunda ya leta ubwo bishatse kuvuga ngo ni gahunda ya politiki yayishyaka ku butegetsi nta n'uwo bafite wo gutabaza niyo mpamvu ubutabazi nta wundi twatabaje ari umuryango w'abibumbye ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ngo utabare abanyarwanda aba bantu bari mu kari aka kaga muri aka karengane barenganurwe bongere gusubirana agaciro kabo mu gihugu cyabo sinzi nimba nkigusobanuriyeho neza nk'uko wabikimbarije ego ngira ngo mu ngingo ya gatatu mwavuze ko kwitotezwa cyangwa se ku bikorwa bikorerwa abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi buriho urakoze cyane aka ni akarengane kadasanzwe kari kuba muri kino gihugu yibasiye abanyapolitiki uwo ari we wese ugaragaza ko ari umupozisiyo cyangwa se ari ku ruhande rw'ishyaka ryigenga ridakorana na FPR cyangwa se niyo yaba ari uwigenga utari mu mashyaka murabizi akarengane kagiye kabaho umuntu uwo ari we wese uje avuga ibitekerezo bye bya politiki bigaragara ko ari bizima byubaka byakunganira iby'ishyaka riri ku butegetsi wese bakagerageza gushaka uburyo bamucecekesha cyangwa ngo bamwikize benshi babwiye banapfa wenda biri mu yindi ngingo ikurikiye itari yo ariko niyo mpamvu twasabye ngo aba bantu nabo ntabwo ishyaka riri ku butegetsi ari ryo ryonyine rifite ibitekerezo byubaka igihugu igihugu cyubakwa n'abanyarwanda bari mu ngeri zitandukanye mu gihe cya demokarasi yemera amashyaka menshi kabaho ibyo ni itegeko nshinga rirabyemera ntabwo rero bakwiye gufata abantu bose batari muri ishyaka rya FPR ngo bumve ko bo nta gaciro bafite mu gihugu cyabo by'uko batanga ibitekerezo cyangwa se bakubaka igihugu cyabo n'umusanzu wabo ngo bagaragaze ibitekerezo byiza bya politiki niyo mpamvu twavuze ngo iki kintu nabyo bagomba kusaba leta y'u Rwanda bakayitegeka ko igomba guhagarika leta ya Kigali igomba guhagarika iritoterwa n'ibihangayikisha ry'abanyapolitiki bose batari muri FPR cyangwa se batavuga rumwe na FPR bafite ibindi bitekerezo byabo byiza murabaza batandukanye hari amashyaka agiye atandukanye agiye ahura n'ako karengane cyangwa abanyapolitiki batandukanye ushingiye kuri FPR nk'ibi byayibayeho ukazana kuri Darufu Murenzi aho Victoire yahinduye irindi shyaka nabwo intambara barimo ukagenda kuri PS imbere kuri ya metero na gani intambara bahora buba bashoraho ukagenda no kuri ba Diane Rwigara nk'abanyapolitiki bigenga ukareba uburyo Karasira ari kubangamirwa cyane kubera nawe avuga ukuri abona nk'ikinyamakuru cye ukaza kuri ishyaka Ruda ritavuga rumwe naryo na FPR gifite impamvu nziza nyinshi 200 nazo zigomba guhindura ibibazo 200 biri muri uru Rwanda
naryo ukareba akarengane kagizwa uhereye kuri perezida Rodrigue yakorewe n'abandi bose bagiye bafungwa bazira politiki. Niyo mpamvu twaheze twandika inyibutso batabaza umuryango ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu bo bategeje kuba babifite mu nshingano zabo leta ya Kigali ikure gutoteza cyangwa se gukomeza kurwanya cyangwa se no gukomeza kubuza uburenganzira abanyapolitike batari mu ishyaka riri ku butegetsi. Ngira ngo mu ngingo ya kane muvugamo no ku muhanzi Kizito, ariko ngira ngo umuhanzi Kizito ubushinjacyaha bwavuze ko bwagenzuye bugasanga yariyahuye, mwebwe muvuga ko yishwe mu buhe buryo? Urakoze cyane munyamakuru. Ubushinjacyaha bwavuze ko yiyahuye se yaba yari mu nzu yiwe ngo ayikingirane, narangiza kuyikinga iyo nzu yimanike mu mugozi utariko abantu biyahura? Yari ari mu maboko yaho noneho by'umwihariko aho batangaje ko yari ari ni mu biro bikuru rwose bya polisi ya Gasabo, ni ahantu hari umutekano uhagije. Icya kabiri bavuze ko hari hanarinzwe, hari abapolisi bari bari ku burinzi, ntabwo hari ahantu habura uburinzi. Ibyo byari bihagije ko nimba ari polisi ntabwo bari bashinzwe kumurinda gusa ko ashobora gutoroka, bari bagomba no kumucunga mu bundi buryo bwose bagacunga umutekano we. Ntabwo umuntu rero nka Kizito rwose afite amateka azwi muri uru Rwanda warwaniye ubumwe n'ubwiyunge, wubatse imitima y'abanyarwanda yaba bari mu gihugu yaba bari hanze, wagaragaje ubutwari, ashobora gupfa ngo urupfu rwe rwakirwe, wenda nk'uko wabona umurambo w'imbwa ku musozi ngo bakore dosiye ngo yiyahuye gusa birangire. Ngo niko twabibonye, abo bapolisi bari barinze aho ko batigeze kubahereza ngo bigaragaze ko haba habaye uburangare bashyikirizwa ubutabera se, cyangwa se nabo bari babashyize ku kazi bose ko nta wigeze akurikiranwa ngo bishyikirizwe ubutabera. Ibyo ni cyaje kigaragara ko ntabwo umuntu akwiye gupfa gutyo ngo twe ngo twasanze ngo yiyahuriye mu maboko yanyu, ibyo bintu bibaho. Niyo mpamvu twasabye umuryango w'abibumbye ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu kuri uru rupfu rwa Kizito ngo habeho noneho ubutabera bwa nyabwo, iperereza ryimbitse rifatika. Murabizi ko na n'uyu munsi impaka kuri uru rupfu rwa Kizito ziracyariho, kuko Kizito ni umuntu wari umaze kumenyekana ko ari umunyarwanda ufite gahunda yo kubaka igihugu cye mu bitekerezo byiza byo guhuza abanyarwanda. Niyo mpamvu ayo makingirane yose akigenda aba mu mpande zitandukanye, bamwe bavuga bati yarishwe, abandi bati yariyahuye, abandi bati yararangiye. Ibyo byose urwororero rugomba kurangira, kuko nta perezida ryigeze ribaho, nta butabera bwigeze akorerwa ngo n'umuryango wone ko umuntu wabo yaba ya koko nawe leta yaba yabigizemo uruhare rwo gukurikirana impamvu yaba yiyahuye, cyangwa se n'abagize uburangare mu buryo bwatumye yiyahura, kuko yari arinzwe bagombaga kumubuza kwiyahura, nabyo byarashoboka kuko nta kindi bari bashinzwe. Ibyo rero nimba nta butabera bugezweho cyangwa se abagize uburangare muri urwo rupfu rwe bose nabo ngo babe bakurikiranwa n'inzego z'ubucamanza cyangwa se n'inzego z'ubutabera bwa hano mu gihugu. Niyo mpamvu ibigaragara harimo ikindi kintu dushaka ko umuryango w'abibumbye ugomba kwinjiramo noneho ikagaragaza neza nyirizina, abanyarwanda bose bakava mu rujijo no mu gihirahiro ku rupfu rwa Kizito. Nkomereza no ku bandi barwanashyaka twavuze bo mu yandi mashyaka, urugero nko muri FPR Inkingi ni abanyarwanda. Niyo mpamvu twabavuze, ntabwo ari ishyaka ryo mu mahanga, ni abanyarwanda bagiye bapfa bazira ibibazo biri politiki, kuko impamvu tubishimangira ni uko nta perezida bigeze bakorwaho, byumvikana ngo umuntu yishwe bikarangira gutyo. Kandi bizwi neza ko iyo umuntu yapfuye hakorwa iperereza, hakaba abantu rwose bakurikiranwa. Ariko witwa umunyapolitiki cyangwa mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR wese wapfa bikarangira gutyo, nta perereza rikozwe, nta tohoza rikozwe, mbese bakavuga ngo umuntu yishwe gusa, ngo umuntu yishwe n'abantu batamenye, ngo umuntu ngo babonye umurambo, ngo umuntu ngo yaburiwe irengero, dore ko hari bane bapfuye, abandi bane baburirwa irengero. Ibyo byose ni ibintu byatumye tuvuga ngo abanyarwanda bave mu rujijo, abantu bose bagire ubutabera bwimbitse, kuko turabizi ko iyo umuntu yapfuye cyangwa se iyo umuntu yishwe habaho iperereza ryimbitse. Ibyo byose nta byigeze bibaho. Niyo mpamvu twahise tutabaza nacyo ngo icyo kintu nacyo gikurikiranwe rwose, abantu bose bagiye bapfa mu buryo budasobanutse. Bugaragara ko bapfuye ariko ntibakurikiranwe mu buryo busobanutse, ubutabera bukurikirana iyo dosiye, ni nabyo babyinjiremo babikurikirane neza, ibintu byose bigiye ku murongo, amazimwe arangire,
abantu bose bamenye icyatumye abantu bapfa cyangwa babishe cyangwa se n'uburyo abo bapfuye bwose bujye ku mugaragaro uwaba yarabigizemo uruhare wese ashyikirizwe ubutabera. Mu ngingo ya gatanu muvugamo ngo leta ya Kigali ihe umutekano abanyarwanda kandi u Rwanda rushimwa ko rufite umutekano, ibi mubishingira kuki? Urakoze cyane nanone kuri ingingo munyamakuru. Igitumwa rushimwa ko rufite umutekano nicyo cyatumye twandika iyo ngingo ngo ruhe abanyarwanda umutekano. Igihugu bizwi ko kirimo amahoro n'umutekano, icya mbere kiba nyine igihugu bizwi ko kirimo amahoro kiba gifite umutekano. Umunyarwanda uyu munsi sinzi niba umunyamakuru niba utajya wishyura amafaranga y'umutekano, niba wenda icyo kibazo wakumva ko atari ikibazo gifatika. Umunyarwanda wese kugira ngo abeho cyangwa se kugira ngo agire umutekano asabwa kuwishyura akawishyura amafaranga ya buri kwezi. Ibyo turabimenyereye ko wishyurwa amafaranga y'umutekano ya buri kwezi, nta muntu utayishyura uwo ari we wese keretse ubwo wenda uwo batabasha kubona uburyo bafata aho ufite aderesi ifatika. Ariko buri muntu wese yishyura amafaranga y'umutekano, yaba muri Kigali yaba mu ntara aho ariho hose, uwo babasha gufatisha wese yishyura amafaranga y'umutekano. Tukavuga rero nimba igihugu gifite amahoro nta ntambara gifite, bizwi ko rwose dushimwa ko u Rwanda ari igihugu gifite umutekano gitekanye, ntabwo dukwiye kwamburwa umutekano noneho kugira ngo tuwugire tubashe kuwugura buri kwezi yishyura amafaranga yo kugura umutekano wawe. Ibyo nabyo nyakarengane k'ibihekane kwishyurwa umutekano kandi nta kibazo cy'intambara ihari. Ubwo byahise bigaragara koko ubwo twari dufite bawutwambura ahubwo bakazajya bawutugurisha. Ibyo nabyo turasaba ngo niba igihugu gifite amahoro nta ntambara kirimo, bategeke leta ya Kigali nta kugira ngo umunyarwanda ajye ahora yishyurwa umutekano kandi nta kibazo cy'intambara gihari. Umutekano se uko ubizi koko ibi bintu wowe nk'umunyamakuru urabona atari ibintu bigaragara koko umutekano twambura abanyarwanda tukaba dusigaye tuwishyurwa kugira ngo tuwubone? Iyi ni imitegeko y'igisobanukirwa mu bwiza. Mwumva byakorwa bite mwebwe? Gukorwa gute? Nta munyarwanda ntabwo turi mu ntambara, turi mu gihugu gifite amahoro. Nimba gifite amahoro rero kigomba kuba gifite n'umutekano. Umutekano bisobanuye ko nta muntu uhiga undi, nta muntu witwa, nta muntu wibwa, turi aho dutekanye. Nta mpamvu yo kwishyuza umunyarwanda umutekano kandi awufite, ubwo ntawe afite mu gihe bamwishyuza kugira ngo bawumurindire. Bishatse kuvuga ngo ubwo n'uwabura ubwishyu abura n'umutekano, nyine barawumubuza bakamutugariza akabura amahoro. Ibyo byose ni igisobanuro gisobanutse, nta kundi byagenda n'uko ako karengane kahagarikwa abanyarwanda bagasubizwa umutekano wabo ntibongere kuwishyurwa. None mwizeye ku kigero kingana iki ko ibyo mwasabye iri shami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburenganzira bwa muntu rizabumva rigashyira mu bikorwa cyangwa se rigasaba leta y'u Rwanda ibyo mwayisabye? Tubyizeye ikigero kingana n'ijana ku ijana kuko ni biri mu nshingano zabo, nicyo umuryango w'abibumbye ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ushinzwe. Niyo mpamvu twabisabye, iyo tuba tutabyizeye ntabwo twari gufata umwanya tubandikira tubagezaho ibibazo abanyarwanda bafite n'akarengane bafite bakeneye kurenganurwa, kuko biri mu nshingano zabo rwose. Uwaba abihakana ko umuryango w'abibumbye ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu UN Human Rights utabifite mu nshingano, ubwo ngo ntabwo yaba azi asobanukiwe umuryango icyo umaze. Turabyizeye ijana ku ijana ko bazabikurikirana kandi bazabyitaho, kuko biragaragara ntabwo ari ibintu bitagaragarira buri wese. Niyo n'ababa bari aha mu Rwanda b'abakozi babo cyangwa n'abandi bose, ibyo ni ibibazo bigaragara kuri Pili ko bihari. Niyo mpamvu tuzizeye ko mu nshingano zabo bazabikemura. Ibyo aribyo byose mushobora guteganya mu gihe byaba uyu muryango waba ugize imbogamizi zo kuba wagira ibyo usaba leta y'u Rwanda, cyane ko leta ni leta yigenga, mu gihe byaba bidakozwe mwarekeraho mwabigenza mute? Umva mbasubize cyane, ntibazongere no kugira aho babeshya ngo leta ni leta yigenga, leta ibaho iyobowe. Umuryango w'abibumbye niwo uhagarariye amaleta, niwo wemera kabaho iyo akora nabi, nibo bafite ububasha bwo kuvuga bati iyi leta turabona ibangamiye abaturage yanavaho. Mpuzamarevolisiyo yagiye aba mu bihugu bigiye bitandukanye, za Cote d'Ivoire, za Zimbabwe, za hariya kwa Libya, aho hose ni uko babaga babyemeye izi leta ntizigeho. Ntugire ngo ni uko ari abaturage bigaragambere cyangwa se bagiye bakorwa biriya bikorwa, ni uko bavuga bati koko ibi biragaragara ko izi leta zibangamiye abaturage ntiziveho.
leta ntabwo yigenga irayoborwa baba barashyizweho bafite amategeko abagenga umuryango w'abibumbye bagomba kubahiriza ni nayo mpamvu iteka n'iteka ushobora gusanga leta zikora raporo zitekinika kugira ngo bo bagaragarize amahanga ko bakora neza nyamara mu gihugu bicika niyo mpamvu rero ibyo bicika iyo bigaragariye amahanga bigeraho bikarangira bagahita bigaragara ko koko babakinga ibikarito mu maso cyangwa se bababeshya niyo mpamvu rero ibyo kuba bavuga ngo leta irigenga leta ishyirwaho n'abaturage ariko iyo ugomba kubahiriza amategeko y'umuryango w'abibumbye kuyobora neza ababahaye inshingano zo kubayobora ababatoye cyangwa se abo basabwa kubahiriza inshingano zo kubayobora niyo mpamvu rero kuvuga ngo bafite mu nshingano ibyo ngibyo niko kuri ijana ku ijana kuko nicyo umuryango w'abibumbye wagiriyeho none uyu mwandikiye iyi baruwa yamugezeho cyangwa ntago mwari mwayimwoherereza ubu tuvugana rwose yamugezeho na request zabo twarabibonye ko bafite inama muri iyi minsi yo bazakora byabagezeho niyo mpamvu twabishyize mu itangazamakuru mbere yo kubitangaza nuko byagombaga kuba byamaze kugera ku bo byandikiwe byabagezeho rwose wenda dusoza ni ikihe kintu wabwira abanyarwanda by'umwihariko nk'umuvugizi w'ishyaka RUDA ni ikiyumva wasangiza abanyarwanda dore ko no muri iyi baruwa harimo byinshi byo kuvuga ati abanyarwanda barenganurwe bagire umutekano bisanzure ni iki kindi wumva wabwira abanyarwanda nk'umuvugizi w'ishyaka rya RUDA ikintu nabwira abanyarwanda bakomeze kwihangana mu karengane kose abakarimo barenga bafite bakomere rwose yaba ari mu Rwanda yaba ari mu biyaga bigari yaba ari muri Afurika mu bihugu bitandukanye no mu migabane itandukanye umunyarwanda aho ari hose akomeze yihangane yatekereze ko nta mvura idahita waba ari mu karengane abyihanganire agerageze kwihangana kandi akomeze kuko ibi ntabwo bizaguma gutya Imana ntabwo ishobora gukomeza kurebera ibingibi hari icyo igomba gukora abanyarwanda ntabwo ari icyo gihugu gikwiye gukomeza kuba itorero ry'imigani ku isi vuruguti ya buri gihe ibi bigomba kuzarangira mu gihe icyo ari cyo cyose isaha n'isaha kuko niyo ngo mu mutwe uzabumwe impundu zizavuga ku bari bababaye kandi ubwo n'ababakangayikishaga ndakeka nabo ubwo bazaba bamaze kubwo batagifite ubwo bubasha bwo gukomeza gukandamiza abo bakandamizaga ibyo ni icyo nababwira yuko barangwe no kwihangana kandi bakomeze buri muntu wese kumva ko agomba kugira uruhare mu guharanira ibyiza by'igihugu cyangwa guharanira impinduka guharanira ubumwe bwa buri munyarwanda wese yaba uri mu Rwanda yaba uri hanze yaba uri mu mahanga atandukanye umunyarwanda wese twumve ko tugomba kuba umwe iteka ryose nta mpamvu yo gukomeza kurengana cyangwa se ngo bigende bigaragara ko harimo ibice bya bamwe bahigana abandi bangana gutyo twarababwiye nta mwanzi w'u Rwanda ubaho ibyo byose ni sisiteme politike kugira ngo bamwe bikize abandi bamwe babashe gukomera ku butegetsi cyangwa se babashe kugera ku byo bashaka abanyarwanda twese turi umwe tugomba guharanira ubumwe buduhuza yaba ari mu Rwanda yaba ari hanze nta munyarwanda ukwiye gukomeza kuba impunzi kandi ari umunyarwanda yitwa ngo igihugu cye gifite amahoro kubera bya bibazo by'ibanga cyangwa se ihishe bishobora gutuma ahigwa cyangwa se kubera ko wenda avutanga ibitekerezo by'ibyiza bakavuga bati urasenya ibyacu twari twarubatse ibyose bigomba kurangira isaha n'isaha tukongera kuba umwe nibyo ishyaka RUDA tubabwira nibyo nkanjye umuvugizi wa RUDA mbabwira ngo barangwe no kwihangana ntabwo bizahora gutya abanyarwanda natwe tuzagira igihe kizagera tugira amahoro arambye kandi y'ibihe byose dusoza ikiganiro wakwibwira twebwe turabazi ariko mwakwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye neza n'amazina urakoze cyane bwana munyamakuru abo nakwibwira ni abakunzi b'umubavutizi onurayini n'abandi bose bazumva iki kiganiro nitwa Murindwa Olivier ndi umuvugizi w'ishyaka RUDA turabashimiye kandi ko mwaduhaye umwanya wo kuganira namwe ibyo byose Imana ikomeze ibashoboze ibarinde icyabasitaza rwose ikomeze ibarindire mu bwiza bwayo. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Vincent Biruta yavuze ko mu biheruka gutangazwa na Perezida Evariste Ndayishimiye yabonye ko ku ruhande rw'Uburundi ubushake bwo kubana neza n'u Rwanda bushobora kuba budahari. Kwa kane ushize Bwana Ndayishimiye yavuze ko Uburundi bwifuza umubano mwiza n'ibihugu byose ariko ko igihugu cye kitazagirana imigenderanire n'igihugu gikoresha uburyarya. Mu kiganiro n'abanyamakuru uyu munsi kuwa gatatu, Vincent Biruta ushinzwe Ububanyi n'Amahanga bw'u Rwanda yavuze ko biteguye kubana n'ibihugu byose bituranye by'umwihariko Uburundi. Yagize
ati abantu babiri kugira ngo babane neza nuko bombi bagomba kuba babifitemo ubushake ku byavuzwe na bwana ndayishimiye bwana Biruta yagize ati icyo twavanyemo nuko ubushake bushobora kuba budahari ku ruhande rw'u Burundi ari mu ntara ya Kirundo ihana imbibi n'u Rwanda bwana ndayishimiye yavuze ko zimwe mu mpunzi ziri hakurya zamwandikiye zimusaba kuzifasha gutaha akavuga ko zafashwe bugwate yagize ati turabibona ko babafasha nk'ingwate kuko nta muntu ushaka gutaha mu gihugu kiwe hari igihugu kimwangira gutaha ni ukuvuga ko babafashe nk'ingoyi turasabye rero yuko icyo gihugu cyabarekura bagataha mu gihugu cyabo cy'amavukiro uyu munsi bwana Biruta yavuze ko u Rwanda ari urwa gatatu mu bihugu bifite impunzi nyinshi z'abarundi hafi 172 avuga ko zaba zarafashwe bugwate mu gihe izindi mu bindi bihugu byose zaba zaramaze gutaha bwana Biruta avuga ko mbere y'icyorezo cya COVID-19 impunzi 200 z'abarundi zatahukaga buri munsi yagize ati ntawababujije gukomeza gutaha birashoboka ko ari imipaka ifunze kandi n'u Burundi urafunze bwana Biruta avuga ko ziriya mpunzi zasabye gutahurwa mu buryo bugenwa n'amategeko agenga impunzi zizabifashwa yagize ati aha tuvugira aha ejo kuwa kane hari inama tekiniki zahuze intumwa z'u Burundi u Rwanda UNHCR yo kuganira ngo byakorwa gute kuva mu mwaka wa 2015 umubano hagati y'u Rwanda n'u Burundi wabaye mubi ibihugu byombi bishinjanya ko buri kimwe kiri inyuma y'imitwe yitwaje intwaro igamije guhungabanya umutekano mu kindi gihugu Amashaka biratavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda pese imbera kuri Darufa Umurinzi avuga ko inteko ishinga amategeko y'u Rwanda iri bigiza nkana mu kwamagana itoranywa rya Madame Lore Uwase nk'umwe mu bagize akanama gashinzwe gucukumbura uruhare rukemangwa na leta y'Ububiligi mu gihe cy'ubukoloni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda ndetse n'u Burundi aya mashaka havuga ko gutoranywa kwa Madame Lore Uwase ukomoka mu Rwanda akajya mu kanama gashinzwe gucukumbura imyitwarire y'Ububiligi mu gihe cy'ubukoloni mu gihugu cy'u Rwanda Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi byakagombye gutera ishema abanyarwanda bose inteko ishinga amategeko y'Ububiligi iherutse gushyira hanze amazina y'inzobere zizifashishwa ni komisiyo idasanzwe irimo Lora Uwase u Rwanda ruvuga ko ashinjwa kuba mu bahakana bakanapfobya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 nyuma yo kubona amazina y'inzobere zirimo Lora Uwase inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yasohoye itangazo kuwa 10/2020 rivuga ko ihangayikishijwe n'uwashyizwe mu nzobere kandi azwiho gupfobya genocide yakorewe abatutsi kuri iri tangazo ry'inteko ishinga amategeko umwe mu badepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda utifuje ko umubavu utangaza umwirondoro we yavuze ko ntacyo yabivugaho kuko ngo ari icyemezo cyafashwe na administration y'inteko ishinga amategeko yongeyeho ko we yabibonye byageze hanze mu gito ndo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 12 kanama mwaka 2020 amashaka abiri atavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda bese imbera kuri riyobowe na Ntaganda Bernard na Darufa Umurinzi rya Madame Victoire Ingabire nayo yasohoye itangazo yageneye abanyamakuru agaragaza ko iyi nteko y'u Rwanda iri kwigiza nkana mu kwamagana itoranywa rya Lora Uwase itangazo rigira riti ku itariki ya gatandatu kanama mwaka 2020 leta y'Ububiligi yemeje Madame Lora Uwase nk'umwe mu naribonye zigize akanama gashinzwe gucukumbura uruhare rukemangwa rwa leta y'Ububiligi mu gihe cy'ubukoloni aho iki gihugu gitungwa agatoki n'abaturage bakomoka mu bihugu by'abakolonije kugira uruhare mu bikorwa bihungabanya uburenganzira bw'ikiremwamuntu no gusahura umutungo w'ibi bihugu byabo inkuru imaze kuba kimomo abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda barasuherewe maze babinyujije mu mizindaro yabo igizwe nabiyemeje gukamirwa na Karimi aho gukamirwa n'amaboko yabo batangira gusebya Lora Uwase bamushinja ingengabitekerezo ya genocide aya mashaka avuga uburyo inteko y'u Rwanda itavuze yatuye uwo yashakaga kuvuga washyizwe muri izo nzobere iti nyuma yo kwikoma uwo mubyeyi ku mbuga nkoranyambaga no mu binyamakuru bitandukanye biri mu kwaha kwa leta y'u Rwanda ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda bwateye indi ntambwe maze inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yamagana itoranywa
rya Madam Lole Uwase nubwo bwose yabikoze iziga itavuga izina ry'uwo mubyeyi nk'uko bikubiye mu itangazo yagejeje ku inteko ishinga amategeko y'ububirigi yamaganye abakomeje gusebya Uwase Lole aho kwishimira itoranywa rye no guterwa ishema n'icyizere yagiriwe bati abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda baba mu gihugu bamaganye abakomeje gusebya Madam Lole Uwase barimo inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yagombye guterwa ishema nuko harimo umunyarwanda wagiriwe icyizere na leta y'ububirigi abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda bavuga ko inteko ishinga amategeko y'u Rwanda iri kwiriza amarira nk'ayingona yamagana Madam Lole Uwase imwita umuhakanyi wa genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 bati abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda baba mu gihugu baramenyesha leta y'ububirigi ko inteko ishinga amategeko y'u Rwanda iri kwiriza amarira nk'ayingona ngo iramagana Madam Lole Uwase imwita umuhakanyi wa genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 nyamara nta na rimwe yari yahaguruka ngo bamagane ibikorwa bibi bibangamira abacikacumu ba genocide yakorewe abatutsi muri 1994 barimo nabishwe mu bihe bitandukanye mu buryo budasobanutse abicanyi ntibashyikirizwe ubutabera bavuga ko igihe kigeze ngo ubuyobozi bw'igihugu burekere aho gukomeza gufata abanyarwanda baba hanze y'igihugu nk'abanzi bati abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda baba mu gihugu bakaba basanga igihe kigeze ko ubuyobozi bw'igihugu bwacu burekere aho gukomeza gufata abanyarwanda baba hanze y'igihugu nk'abanzi kuko iyo migenzereze ikomeje gukumira inzira y'ubwiyunge mu banyarwanda no gutuma bamwe bahezwa ishyanga kuko bakomeza kwitirirwa ibyaha by'ingengabitekerezo ya genocide cyane iyo bigaragaye ko bavuye mu gihugu bakiri bato cyane nka Lole Uwase aya mashyaka soza ibaruwa yayo ashimira leta y'ububirigi kuba yaratoranyije Madam Lole Uwase ukomoka mu Rwanda nk'umwe mu nzobere zifasha komisiyo idasanzwe izacukumbura ku ruhare rw'ububirigi mu bukoloni muri Congo u Rwanda n'u Burundi ati mu gusoza abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda baba mu gihugu barashimira leta y'ububirigi kuba yatoranyije Madam Lole Uwase umubyeyi ufite inkomoko mu Rwanda kandi umuhanga kukuba ibi bizafasha akanama gashinzwe gusoza neza inshingano zako kubirebana n'ibikorwa bikemangwa leta y'ububirigi yaba yarakoreye abanyarwanda mu gihe cy'ubukoloni biteganyijwe ko izi nzobere zashyizweho zizatanga raporo ya mbere bitarenze ukwakira umwaka w'2020 bikazashyira ahabona ukuri gushingiye ku bushakashatsi ku mateka y'ububirigi mu bihe by'ubukoloni. Urwego rushinzwe kugenza no gutahura ibyaha mu Rwanda RIB ruvuga ko dosiye y'abakobwa bane ruheruka kwereka itangazamakuru bashinjwa kwerekana ubwambure bwabo kuri murandasi rwamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha. Mu mpera z'ukwezi gushize kwa karindwi nibwo RIB yerekanye abakobwa bane yataye muri yombi bari mu kigero cy'imyaka 18 na 27 y'amavuko berekanye ubwambure bwabo ku mbuga nkoranyambaga. Uru rwego icyo gihe rwavuze ko kwerekana ubwambure kuri murandasi wamamaza imikoreshereza y'ibitsina ari cyahajyanwa n'amategeko. RIB yavuze icyo gihe ko bakurikiranywe gutangaza mu ikoranabuhanga amashusho y'urukozasoni yerekeranye n'imikoreshereza y'ibitsina ndetse n'ibiyobyabwenge. Ubwo berekwaga itangazamakuru umwe muri aba bakobwa yavuze ko ibyo bakoze babikoreshejwe no gusinda ariko asobanura ko mu gitondo inzoga zibashisemo bakiriwe n'amashusho yabo agaragaza ubwambure bagwa mu kantu. Uwo mwana w'umukobwa yavuze ko babikoze batazi ingaruka bizagira kandi ngo bari basinze batanazi ko bihanwa n'amategeko. Aba bose icyo gihe bemeraga ibyaha bakoze ariko bagasaba imbabazi imiryango yabo abanyarwanda ndetse n'ubuyobozi muri rusange. Dosiye y'aba bakobwa yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha aho yatanzwe ku ya kane Kanama 2020. Umuvugizi w'umusigire wa RIB Dr. Murangira Thierry yemereye itangazamakuru ko iyo dosiye yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha kuko ari nabwo buyifiteho umwanzuro niba buzayeregera urukiko cyangwa bugatesha agaciro ikirego. Ingingo ya 34 y'itegeko ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga ivuga ko umuntu ushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'imikoreshereza y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa murandasi abakoze icyaha ubihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda ariko atarenze miliyoni 5. Uru
urutonde rw'impunzi z'abarundi ziri mu nkambi ya Mahama mu Rwanda zishaka gutaha iwabo mu Burundi rukomeje kwiyongera ubu bararenga 600 hagataho bamwe mu biyanditse kuri urwo rutonde bavuga ko umutekano wabo ubangamiwe urwo rutonde rukijya hanze rwariho impunzi zirenga 300 zifuza gutaha iwabo zivuye mu nkambi ya Mahama irimo abarenga 60,000 ikibazo gihari nuko muri iyo nkambi hari umwuka mubi hagati y'abashaka gutaha n'abatarabyiyumvamo nkuko amakuru ava yabivuga abatifuza gutaha bakomeje kwibasira ababyifuza bababwira ko bahemutse abandi nabo bati ni uburenganzira bwacu gutaha ijwi rya Amerika ryatangaje ko impunzi zirenga 10 zimaze kubahamagara zibabwira ko zasagariwe n'abantu aho umwe yavuze ko yakubiswe nijoro umwe yagize ati iterabwoba rirakomeje bavuga ko twe twanditse urwo rwandiko twakoze nabi umutekano wacu ntabwo umeze neza ntitwavuga ngo umeze neza kubera urugomo turi gukorerwa ndetse dufitemo abantu b'ibihangange abari guhohoterwa basabye ko umutekano wabo wakazwa cyangwa se bakimurirwa ahandi ngo kuko badateze kwisubiraho ku cyemezo cyabo cyo kwifuza gutaha ndetse bakavuga ko bashimira u Rwanda uko rwabitaye bamwe muri abo bemeza ko ubu umutekano wabo ugeramiwe hari kandi n'abandi bavuga ko bashyizwe kuri urwo rutonde batagishijwe inama cyo kimwe nabemeza ko uru rutonde ruriho abitabye Imana ubuyobozi bw'impunzi mu nkambi ya Mahama buremeza ko uyu mwuka mubi atari mwiza bugasaba abafite ubwoba kumenyesha inzego z'umutekano HCR n'abahagarariye ministeri y'impunzi muri iyo nkambi kugira ngo bacungirwe umutekano muri Tanzania naho impunzi z'abarundi ziravuga ko zirimo gucyurwa ku ngufu ariyo mpamvu urubyiruko ruhagarariye impunzi ziri muri Tanzania mu Rwanda no muri Uganda bandikiye urwandiko perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni nk'umuhuza mukuru mu bibazo byatumye bahunga kugira ngo abatabarize umwe muri urwo rubyiruko rwandikiye perezida Museveni witwa Bivuzimana Gentil Plaisir yabwiye ijwi rya Amerika ati twamwandikiye tumwereka kandi twamagana amahano ari gukorerwa bene wacu bari mu gihugu cya Tanzania twamubwiye ishimutwa rya bamwe na bamwe mu bahungiye muri Tanzania bafungirwa ubusa gutotezwa guterwa ubwoba no gusenyerwaho na leta mu rwego rwo kubacyura ku ngufu twamubwiye ko ikibazo cyatumye impunzi zihunga u Burundi kitararangira twamusabye ko yahagarika iryo totezwa ririmo gukorerwa impunzi z'abarundi muri Tanzania no kwihutisha ibiganiro hagati y'abarundi ariho hazavugirwa gucyura izi mpunzi ku neza ishyirahamwe mpuzamahanga ryita ku mpunzi HCR rirahakana ko ntawe ricyura iwabo ku ngufu nk'uko umuvugizi wa HCR muri Tanzania yabibwiye ijwi rya Amerika ndabashimiye cyane mwe mwese mwabanye natwe mu biganiro bitandukanye reka mbashimire cyane kandi kuko mukomeza kutwereka ko mubana natwe muduha ibitekerezo munatwereka ibyo twakosora kugira ngo amakuru yacu abashe kubanogera reka mbashimire cyane rero komeza mugire ibihe byiza cyane kandi birangwamo n'amahoro n'umutuzo mugire ibihe byiza cyane rero turabakunda bye bye.